Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV mwese mwese aho muri ku isi yose turabasuhuje mu izina rya Yesu kandi Imana ibahe imigisha mwese tugiye kwinjira mu ijambo ryiza cyane nanone ijambo rigiye kutubwira ibintu yenda abantu benshi batajya batekerezaho ariko bikomeye kandi by'ingirakamaro rero musaba dusenga Imana kadusenge Mana turagushimye umwanya mwiza utugejejemo ni umwanya w'igiciro ni umwanya twubaha umwanya w'ijambo ryawe turagukunda Mana duciye bugufi imbere yawe ngo ubanze utweze udutunganye kugira ngo uyu murimo tuwukore utwishimira kugira ngo nawe uduhere umugisha ijambo rero tugiye kuvuga ni ijambo ryawe Mana ryabaye tutarabaho reka ntabaritwe ahubwo izina ryari ryishyirwa hejuru we ngwino ubwire ubwoko bwacyo ushaka kukubwira mwami twebwe tukubere ibikoresho twebwe dutuze natwe twakira ijambo ry'Imana nkuko n'abandi bagiye kuryakira Mana kuko twese turarikeneye kugira ngo rigire aho ridukura naho ridushyitsa kugira ngo ritwungure ubwenge riduteze indi ntambwe urakoze rero tuguhaye karibu ngwino uvuge ubwo bwawe twumve byose tubisabye mu izina rya Yesu amen urakoze cyane gusenga amina tujye kuvuga ku ijambo riganisha ku mahirwe dufite yego abari kunyumva niba abari ku Kinyarwanda muri abo ngabo bafite amahirwe tugiye kuvugaho mu kanya gatoya ubundi ijambo ry'Imana iyo usomye neza usanga umugisha wari ugenewe Aburahamu n'abazamukomokaho yego Aburahamu na Isaka na Yakobo bikamanuka gutyo abo nabo bari bafite umugisha bonyine ndetse bafite amasezerano akomeye cyane tuzakora ku isezerano rimwe rikomeye cyane bafite ritari ryacu tuza kubona amahirwe natwe rihinduka ryacu tugiye kureba ukuntu mu by'ukuri turi mu bihe tudakwiye gupfusha ubusa ahubwo dukwiye gusamira hejuru amahirwe dufite muri iki gihe kuko atari ayacu kugira ngo tubyumve neza reka dusabe usome aho ngaho mu rwandiko Paul yandikiye Abaroma igice cya 11 usome aho twateguye hose reka tubisobanure muri Abaroma 11 mbo hari mirongo imwe twafashemo igiye kudufasha kumva nyine ibi ngibi umukozi w'Imana yavugaga ni igice cya 11 turasoma umurongo wa 7 n'uwa 8 hanyuma dusimbuke dusome umurongo wa 17 n'uwa 18 hanyuma twongere dusimbuke dusome ku murongo wa 25 kugeza 27 reka tuhasome mu izina rya Yesu umurongo wa 7 n'uwa 8 nuko tuvuge dute icy'Abisiraheli bashatse ntibakibonye ahubwo abatoranijwe nibo bakibonye abandi basigara binangiye imitima nkuko byanditswe ngo Imana yabahaye umutima wo guhunikira n'amaso atabona n'amatwi atumva uko niko bikimeze na bugingo n'ubu reka tujye ku murongo wa 17 wa 18 ariko niba amashami amwe yarahwanyuwe nawe uri umunzenze wo ku gasozi ukaba waratewe nkingurukira hagati y'amashami ugasangira nayo amakakama y'igishyitsi cya Elayo ntukirarire ngo ugaye ayo mashami niba wirarira uyagaya wibuke yuko atari igishyitsi kimeze kuri wowe ahubwo ni wowe umeze ku gishyitsi murongo wa 25 kugeza kuri 27 bene data kugira ngo mutabona uko mwirata ndashaka ko mumenya ibyiribanga abayisiraheli bamwe banangiwe imitima ariko si bose kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakagera ku mubare ushyitse nibwo abayisiraheli bose bazakizwa nk'uko byanditswe ngo umukiza azava i Siyoni azakura muri Yakobo kutubaha Imana iryo
niryo sezerano mbasezeranije ubwo nzabakuraho ibyaha amen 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 iri jambo ni jambo rikomeye ni ijambo ryerekana ko abisirayeli bonyine nibo bari bafite amahirwe yo kuba abana b'imana twebwe tutari abisirayeli ubwo twitwa abanyamahanga yego niko byari bimeze ariko ntabwo tukiri abanyamahanga nkuko tubibonye hano habayeho nyine igihe abisirayeli basuzuguye imana noneho imana nkuko tubisomye hariya ngo imana ngo yabahaye umutima wo guhunikira ubu bamwe muri abo ngabo abisirayeli nyine turimo kuvuga barahunikiye barahunikiye ariko ngo n'imana yabahaye umutima wo guhunikira mbese urebye imana yabonye ko bayisuzuguye abisirayeli rwo kuvuga noneho imana ishaka uburyo ibateza ishyari kugira ngo noneho buriya ngo umuntu agusuzugura uvuga ati urasuzugura reka noneho ntoneshe uyu nguyu nkwereke ko nawe umenye ko wakosheje mbese imana yabaye nk'ibatera ishyari avuga ati reka nkwereke rwo musuzuguye mpamagara abandi sha bagira amahirwe batari bafite mwebwe bo ngo barahunikiye bamwe si bose barahunikiye noneho ngo barahunikiye kugeza igihe umubare wagomba kwinjira mu itorero rya kirisitu mbese mu guhunikira kwabo yesu yapfiriye abantu noneho abemera yesu bagahinduka abana b'imana otomatikoma ushatse bavuga ko bahinduka abisirayeli mu buryo bw'umwuka kugira ngo abandi batirata ngo nibo bonyine ngo bahawe umugisha ngo kuri aburahamu na isaka na yakobo ibyo ngibyo yesu yabaye nko ntabwo yateje agaciro ariko yakoze ku buryo mbese abereka ko n'abandi bishoboka ko bakwemerwa murasuzuguye none reka mbereke ko bamwe mwitaga abanzi b'imana mwitaga abanyamahanga nabo amahirwe nabo babonye amahirwe ahubwo babonye amahirwe rwose yo kwitwa abana b'imana mu gihe mwebwe mu bwoko bw'imana ariko bo ni abana b'imana ubwo rero nuvuga ngo turi mu gihe rero turimo kwinjira mu itorero rya kirisito uko tugenda tumwizera tugenda dukizwa uko abantu bagenda baza bihana bizana umwami yesu uko abantu bagenda bakira yesu mu bugingo bwabo burya wa wundi wakira yesu mu bugingo bwe ahita aba umwana w'imana ngo umubare ngo nugera ku mubare w'imana ishaka aho ngaho rero muhumve neza mwene data wumve ijambo ry'imana uwo mubare nugerwaho nushyikaho kuko yesu ahandi mu ijambo ry'imana avuga ngo ubutumwa buzabwirirwa isi yose amahanga yose ni ukuvuga ngo buri munsi cyangwa se buri kanya abagenda baza mu itorero binjiramo imana igenda ibona umubare w'abinjira uko ungana hari umubare buriya imana izagira ivuga ati oke umubare nashakaga ni uyu nguyu nibyo kuko iyo umuntu akijijwe yakiriye yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe neza yandikwa mu gitabo cy'ubugingo imibare rero irahari kuko abantu barandika cyane cyane ko kuri iyi ngingo za kirisitu kuko kirisitu ngo ni umutwe yesu ni umutwe twebwe tukaba ingingo nta ingingo yo kugira ngo zibe zuzuye intoki zigomba kuba eshanu niba zikiri enye z'ukuboko kumwe hagomba kuboneka nyine eshanu hano n'izi eshanu hano ingingo zikuzuye ni ukuvuga ngo ingingo ni ukuvuga ngo uko buri wese aza mu itorero aza ari urugingo rwa kirisitu hari umwanya aba agomba kujyamo kora cyangwa se umubiri igihimba cyangwa yesu ni umutwe abandi turi ingingo igihe ingingo zose zizaba zibonetse zuzuye impande zavuga amina rwa hari urugingo rugitegerejwe yego kandi wasanga ari wowe yego wasanga ari wowe akira yesu mu bugingo bwawe kuko n'ubundi igitindi yesu kuza igituma yesu ari turi kubona asa nk'aho atinda kuza ni uko ingingo zitaruzura ntabwo yesu ari gutinda ahubwo ategereje ko urugingo rwa nyuma rujyaho ubwo rero dusomye hano dusanga yuko ngo icyo gihe rero ingingo zose nizuzura yesu azaza yego impande izavuga yego noneho ba bandi bari bahunikiye ngo si bose kuko mu bisirayeli harabemeye yesu harabagenda bamwemera rwose barimo ariko abo ngabo bahunikiye noneho bazakanguka yego niba kabone yesu atungutse ku gicu
bose bafuke mbavuga ngo Yesu ni umwami. Icyo gero Yesu urundi ngo ngira abantu yende bavuga ngo batese ko mwijuru tuzi ko hazajya abantu nyine bakijijwe gusa. Hano tubonye uko ngo bose bazakizwa. Abisirayeli bose bazakizwa. Kuko ngo isezerano. Ngo azakura muri Yakobo kutubaha Imana. Noneho. Afite nubago ikizatuma bishoboka ko bitwa nabo. Nabo abana b'Imana nuko Yesu nka Mesiya azabaje nyine ngo avane kutubaha Imana mu Isirayeli. Muri Yakobo. Ntabwo ari abantu bose. Ariko abitwaga abanyamahanga iki ni gihe cyacu cyo kwinjira mu gihe bagihunikiye mu gihe bagihunikiye abanyamahanga twebwe abitwaga abanyamahanga mu profite mwinjire vuba mwinjire mufate ku giti nubwo tuje tutari original ariko dufite amahirwe yose nk'abari bagisanzweho yo kwemerwa ko ntabwo tugize abari kuri icyo giti ubwo duprofite twinjire duprofite mu gihe bagihunikiye twinjire kuko umubare ntugerwaho impande zavuga mwene data sinzi niba waramaze kuza ngo nawe womekwe ku giti nyirizina ndagira ngo uyu mwanya uwo unyumva ukabuze kutarakira Yesu aya ni amahirwe Imana iguhaye yo kugira ngo nawe nubwo witwaga umunyabyaha witwaga umunyamahanga witwaga utari ku giti utemewe ariko aka kanya wakiriye Yesu mu bugingo bwawe ukamwizera nk'umwami n'umukiza yego giti w'ubugingo bwawe wahita nawe womekwa ku giti ukajya hamwe n'abandi wa mubare n'ubutaragira neza hakubiri hafi noneho impanda ikazavuga nawe waramaze kwinjira muri ayo mahirwe ari gutanga ubu ngubu kuko impanda nivuga nta mahirwe yadaza abasigaye kubaza batageze ku giti ubu rero ni umwanya mwiza wo kugira ngo umuntu wese uri kumvira ijambo umuntu wese ufite amahirwe yo kumvira ijambo arebe niba nawe yamaze kugera ku giti ishami gasose nangango ngo ariko niba amashami amwe yarahanyuwe nawe uri umunzenze ku gasozi ukaba watewe ihingurukira hagati y'amashami ugasangira nayo amakakama y'igishitsi cyayirayo ntukirarire ngo ugaye ayo mashami niba wirarira weyagaya wibuke yuko atari igishitsi kimeze kuri wowe ahubwo ni wowe umeze ku gishitsi igishitsi kiragutegereje niyo mahirwe yagira ufite kuko we nta sezerano rindi uryamanye abafite isezerano baryamanye n'abisirayeli nubwo bahunikiye bamwe ariko bahunikiranye isezerano ariko abanyamahanga nta sezerano rindi dufite ahubwo dufite amahirwe yo kuza muri iki gihe kimeze gutyo natwe tukamera ku gishyitsi uyu munsi rero uyu mwanya rero ndaguhamagarira mwene data kugira ngo
wisuzume niba utakiriye Yesu mugingo bwawe bikore nonaha yego kugira ngo amahirwe bayawe nawe mu izina rya Yesu reka mvuge kutuntu tubiri uko abayisiraheli basinzirijwe bahunikiye kugira ngo twebwe nyine tube turi muri ayo mahirwe basinzi bahunikijwe nuko batize Yesu ntabwo bashatse kumwemera niba natwe kumwakira ntibamwemera barahunikiye aho hantu naho bibereye ariko bwazaza bazamumenya ko azahita akura n'icyaha muri bo cyo kwinangira noneho nyine bagisubire muri wa mugabane wabo muri yasezerano ryabo ikindi nshaka kubwira abamaze kugera ku gishyitsi abamaze kugera amashami yamaze kuza nk'ingurukira tugaterwa ku gishyitsi reka ngire icyo mbisabira ku bw'aya mahirwe twagize yo guterwa kuri icyo gishyitsi tukaba turi gukuramo amakakama bene data mujye twera imbuto kubera ko amashami meza na yera imbuto reka natwe kubw'ubwo buntu twagiriwe kubwo kurokonesa kubw'agaciro twahawe noneho kubwo gushima ariko twekwa amashami y'imirimbo ahubwo twera imbuto twera imbuto zikwiriye abihannye kubera ko twagize amahirwe duterwa ku giti cya Elayo turi kuvoma amakakama yacyo tutari tubikwiriye ni murekero twera imbuto z'icyo giti twateweho bene data mwumve cyane twera imbuto kugira ngo Yesu yishime twera imbuto kuko ubwayo mahirwe twagiriye tugende twera imbuto ahantu harakomeye kwera imbuto nk'amashami yaje agaterwa kuri cya giti tutari tubakwiriye bene data mureke twera imbuto turangwe n'urukundo imbuto ikomeye cyane turangwe n'urukundo dukundane bene data kubwo aya mahirwe twagize amen amen uri mu yandi magambo buriya mu ijuru hazaba hariyo abantu b'ibyiciro yego hazaba hariyo umukwe yego hariyo umugeni yego hariyo n'abisirayeli ba bariya nyine bahunikiye mu by'ukuri uretse ko azaba icyaha muri bo ariko ntabwo bazaba baramwizeye nk'uko tumwizera twebwe nk'umugeni yego bazajya mu ijuru kubw'isezerano bahawe yego ariko umukwe n'umugeni bazaba ari umuvuto umwanya sipesiyali uzi ko abayisiraheli bazaba bameze nk'abatashye kuko nibyo nshaka kubwira yego mu by'ukuri abayisiraheli nabo hamwe n'ibice bibiri yego hari abazaba ari umugeni hari abamwemeye yego bose bariyo barahari da hari n'abandi banze kumwemera ko bazakizwa kubw'isezerano yego ubwo rero mu ijuru hazabaho ubukwe yego ubukwe butigeze bubaho mu mateka yes Yesu niwe mukwe itorero naryo umugeni yego noneho abazabagezeyo batagiye nk'umugeni yego bagiye kubw'isezerano ubwo ndavuga abisirayeli yego bazaba hari nyine ariko batari babarirwa mu mugeni yego ahubwo ari abantu bari aho ngaho bagize amahirwe kubw'isezerano bakaba bagezeyo kandi bagomba kubayo tuzaribanamo yes tuzaribanamo ariko batagize itorero yego ndagira mbabwira ikintu gikomeye imana yacu mujye muyishimira umunsi ku wundi yes umugeni n'umuntu watashye ubukwe ntabwo bafite ntabwo babangana ntabwo bari ku cyiciro kimwe mu bukwe kuko umugeni n'umukwe bafite umwanya udasanzwe mu bukwe nibo banyiri ubukwe mu by'ukuri nibo banyiri ubukwe none iyo watashye ubukwe nibwo watumiwe mu buryo bw'icyubahiro gikomeye cyane uba wicaye nk'ariya ureba ukuntu umukwe yizihiwe ureba ukuntu umugeni yizihiwe bikunejeje kuba batumiwe uri inshuti yabo nawe uba wemeye muri ubwo bukwe utari umugeni kandi ntabwo uri umukwe rwandagira mbabwire ko twagize amahirwe adasanzwe nabo kuba ari abantu basa nk'abihemukiye nubwo bafite isezerano ariko twabaciyeho mu gaciro kubw'amaraso ya Yesu ko twebwe tuzajya mu ijuru kubw'amaraso ya Yesu twemeye ko ntibayemeye bazagenda bagereyo kubw'isezerano ariko batazamuye mu buryo bw'amaraso ya Yesu kuko baramwanze baranamwica ubwo rero ndagira ngo dusenge Imana tujye gusenga Imana babwira ko dufite amahirwe twebwe abitwaga abanyamahanga yuko natwe twemewe kandi natwe tukemerwa mu rwego rwo hejuru nk'umugeni wa Kristo
abandi se bavuga ko nabo basuzuguritse oya nabo barakomeye ku isezerano ariko tuzaba turi yo twebwe nk'umugeni bo bariyo nk'abatashe ubukwe ariko nabo bazaba barishyo bazaba yo ku isezerano yego umukwe azaba ari Yesu twebwe turi umugeni aba yamwemeye itorero yacunguje amaraso ye amaraso ye amina yaradukoye itorero rya Kristo rifite umwanya udasanzwe mu ijuru ko ni umugeni yego none abandi bazajya nabo ku isezerano rya Aburahamu na Isaka na Yakobo yego ariko bazaba batari mu mwari w'itorero ahubwo bazaba ari abantu bahageze ku bwisezerano by'abasekuruza nk'uko twabisomye hano yego kadusenge mana turagushimye kubwo ijambo ryiza twumvise ijambo rirakomeye kandi rirasubizamo abantu ibyiringiro rihamagarira n'abandi kuza mu itorero rya Kristo kuko iki ni igihe ngo mu gihe bariya bagihunikiye bagisinzirijwe niwo mwanya mwiza wo kugira ngo abanyamahanga binjire ndenyize kugira ngo benshire ijambo bari hagaciro abatarakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo baba mwakire kugira ngo nabo bagire amahirwe yo kumugeni wa Kristo urakoze rero kubwira ijambo reka kandi abamaze kugera ku giti nyirizina ku gishyitsi twere imbuto zikwiriye abihannye kubwo amahirwe twagize nk'amashami y'ingurukira tugaterwa natwe ku giti reka twere imbuto koko zikwiriye abihannye imbuto zikwiriye nicyo giti twateweho udushoboze mwuka wera tuyobore tubashe kwera imbuto urakoze mana kubwira ijambo reka rizagire abo rigarura reka rizagire abo rifasha benshi bazatera indi ntambwe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Imana bayimigisha mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorera